Rwanda mubyeyi wanjye reka nkwihoreze ndetse nicyo wambyariye nicyo wandereye. Banyarwanda banyarwandakazi nshuti za Kizito Mihigo turabasuhuje muri iki gihe kibabaje twibuka iminsi ya nyuma ya Kizito maze umwaka tuvuyemo twabateguriye ikiganiro bizaba ari kuri YouTube channel ya Jambo Isbel ku itariki 22 Gashyantare ku isaha ya saa 9 i Kigali. Tukaba tuzaganira ku kamaro ko kwivugira amateka yacu. Icyo kiganiro tuzagikorana turi kumwe na Bingeneye Natasha na uzabakiriho kandi nanjye Robert Mugabandeko. Genocide yakorewe abatutsi ni wo musaraba.